Bakhamut ingabo z'Abarusiya ndetse n'iza Wagner murabizi ko bamaze iminsi barimo barasekura Ukraine bimwe birenze ukwemera kugeza ubu ngubu noneho ingabo za Wagner hano mu majyaruguru nazo zanyazwe umujyi mu buryo butunguranye cyane yuko bari bamaze iminsi barajenjetsemo ingabo z'abanya Ukraine zibashije kubakubita noneho nazo zibambura umujyi witwa Salitas. Uyu mujyi witwa Salitas ni umujyi uri mu birometero gusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe murano makuru atari hivumbi tubagezaho umunsi ku wundi nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngo tujyane mu makuru niba muri tayari jyewe ngiye kwirukanka mbajyane mu makuru nta bintu byo guca ku ruhande noneho ubundi tubatwikire rimwe turihuse kandi ntabwo nshaka ko dutinda cyane reka twihute twinjire mu makuru turebe ibiri kuvugwa mu kibuga cy'imirwano tugiye Bakhamut ingabo z'Abarusiya ndetse n'iza Wagner murabizi ko bamaze iminsi barimo barasekura Ukraine bimwe birenze ukwemera kugeza ubu ngubu noneho ingabo za Wagner hano mu majyaruguru nazo zanyazwe umujyi mu buryo butunguranye cyane yuko bari bamaze iminsi barajenjetsemo ingabo z'abanya Ukraine zibashije kubakubita noneho nazo zibambura umujyi witwa Salitas. Uyu mujyi witwa Salitas ni umujyi uri mu birometero 35 uvuye Solidai. Salitas yabereyemo imirwano kuva mu gitondo hafi nka saa 12 kugeza saa 8 hariho uri kumvikana imirwano ariko ngo aba Wagner ntabwo bagaragaraga cyane nk'abasirikare b'Abarusiya basanzwe ngo kuko aba Wagner bari bahawe amategeko yuko bagomba kurwana buhoro buhoro bitewe nuko nta masasu n'amakompora bagifite hano ku rugamba rero kugeza ubu nibwo babatatse kugira ngo babamburiye umujyi Salitas ni ukuvuga ngo hari habaye kurwana cyane cyane hagati y'ingabo z'Abarusiya ndetse n'iza Ukraine. Ukraine yabaye nk'iyamenya amakuru yuko abayizongaga ndetse bakayikubita amajigo bakayamena aba Wagner yuko bamaze iminsi bafite ikibazo cy'ibirwanisho ndetse basabye Moscow bakaba batarabibaha noneho Ukraine yigira inama yo kuvuga itireka ariko twatake uyu mujyi wa Salitas noneho tubanze turebe ko tutawambura aba bajinga kuva nta mbunda bafite noneho rero mu kujyayo nibwo bagiyeyo ariko nabo ntibyaboroheye ataza kugira ukubeshya ngo bakubwiye ngo byaboroheye guhita bafata Salitas. Uyu mujyi wa Salitas uruta wa Solidai ubunini rero niho habaye imirwano guhera saa 12 za mu gitondo bigiye kugera saa 8 ingabo z'abanya Ukraine zimaze kuwugombora arizo ziwufite mu ntoki zabo. Umujyi wa Salitas ni umujyi nanone urebye abanya Ukraine babashije kubohoza nyuma yuko ingabo z'Abarusiya zo zari zinawusanganywe na mbere y'igihe ariko Ukraine kubera ko ayo mayira cyangwa si imihanda Ukraine iyizi cyane baciye ahandi hantu baraza bahita bahinguka inyuma y'uyu mujyi wa Salitas. Rero bamaze kwahinguka nibwo batangiye kubarasaho barasa ku Barusiya ariko ngo aba Wagner bo basaga n'abari barasubiye inyuma gatoya bitewe n'uko bosi wabo yari yamaze kubabwira yuko bagomba kurwana gahoro kuko nta birwanisho bihagije bafite. Rero niyo mpamvu batagaragaraga cyane cyane muri iyi mirwano yashamiranyije Abarusiya n'abanya Ukraine muri Salitas. Kugereza ubu ngubu ingabo z'abanya Ukraine zazamuye amadarapo muri uyu mujyi dore ko bavugaga ko bahaherukaga mu kwezi kwa 7 umwaka ushize ngo nibwo baherukaga muri kino gice cya Salitas. Ubu rero kikaba bakiri gukontororwa n'ingabo z'abanya Ukraine aho bari babyina intsinzi bavuga yuko n'ahandi bagomba kuza kuhabohoza ariko ibyo bakora byose
umujyi wa Solidai wo kupfa kuwisukiraho nk'ubu ngubu ngo bawugabaye ibitero byabasaba ingufu ndende nubwo wumva bari kwiyemera no kuvuga ubugambo bwinshi hano ni ukuvuga ngo bibeshye bakajya muri Solidai na kwa kundi bahabakubitiye bashobora guhura n'ibibazo bikomeye cyane niyo mpamvu barimo nyine bagenda baca hirya mu nzira zabo z'ubusamo dore ko hano bahazi cyane noneho bakagenda bahingukira inyuma y'iyindi migi abarusiya baba barimo ndetse n'abawigina bagashiduka bari kubarasa mu mugongo bababwira bati mwabana hano muri kuhakora iki mwayobewe yuko byahinduye umurishyo mwavuye ahanga mukareba ahandi hantu muhungira geze ubu ngubu rero amakuru ahari navuga yuko nyuma ya Salitas ingabo z'abanya Ukraine hari undi mugi zirimo guhumeka witwa Doneski uyu mugi wundi witwa Doneski uvuye Salitas ngo ni w'abanya Ukraine barimo bashaka guhumeka noneho bakareba ko nawo bashobora kuzajya kufata noneho bagafatirana bawigina ndetse n'abarusiya mu gihe nabo bategereje ibirwanisho bakareba ko bashobora kuba babohoza aho hantu ariko kandi nubwo babivuga ushobora kubyumva barimo baririmba iyi ndirimbo ariko ndakakuroga uko byabimeze kose ushobora kwisanga ibyo batekerezaga bitariye neza kuko birashoboka cyane yuko ingabo z'Abarusiya n'iza Ukraine zishobora kuba kwahanganira bakabikarangira nta numwe ubashije gutsinda uwundi cyangwa se abanya Ukraine bakabadihagura bakaba babasubiza inyuma mpaka kugeza babambuye n'uwundi mujyi gusa ibyo ni ibitekerezo nta wamenya ikiri bujye imbere gusa icyo dutekereza ni kimwe gusa nuko dutekereza yuko ashobora kongera akabimirwano ikomeye cyane muri iki gice gusa twebwe turahari gatanu kuri gatanu gukomeza tugutambaza ikintu cyitwa amakuru uwiteka akomeza guhezagire turi kumwe mu myigaragambyo bakomezaga bavuga bati turambiwe ubuzima nk'ubu ngubu ni gute ububirigi bushobora kuba bukomeza gushyigikira intambara ya Ukraine ndetse bagakomeza banayitangamo inkunga ariko kandi byagera mu gufasha abaturage babo bakaruca bakarumira bati noneho ubu ngubu tugiye kwigaragambya dukubita ukwezi kose mpaka rwose n'ibintu bijya n'ibintu by'abandi bakozi bari mu kazi bari gukora nabo tubabuze amutekano baze dufatikanye kuko iyi ni inshuro igiri ya kane aba bagabo bo mu Bubiligi ndetse n'abakobwa bose n'abana bajya mu mihanda bagatangira kwigaragambya kubera ikibazo by'ibibazo by'ibiciro bihanitse cyane aho badatinya kuza bagatangira gutanga ingero ku bindi bihugu bavuga yuko byo ko byagabanyije ibiciro bagafasha abaturage babo bati Bubiligi bwo buburiki umuhanda wa Brussels wose wari wabaye umutuku kubera amadarapo n'imyenda yindi n'iyindi myenda itandukanye wabonaga abantu benshi ubona batishimye ndetse bagaragaza akababaro karenze ukwemera kubera ibiciro abakozi ba leta basanzwe bakora hano mu Bubiligi bo rwose barahiye kutazasubira mu kazi mpaka ngo leta igerageje ikabazamurira imishahara yabo tugiye tubona ibihugu byinshi byo mu Burayi byinshi bikomeza kugenda bigigaragambya ejo bundi naberekaga inkuru iri kubereka abaganga bo mu Bwongereza nabo rwose bari gusakuza bavuga yuko barambiwe ubuzima bubi kandi ari bo baganga ndetse bita no kubarwaye ndabyibuka mu nkuru nabahaye hari harimo aho ministre w'ubuzima yavuyeyo akaza kubasaba ati nimuve muri bino bintu byo kwigaragambya mujye gutabara abarwaye abaganga barabyanze baravuga bati ntabwo dushobora kujyayo kubera ko nta gaciro mwigeze muha ibyo twabasabye n'ubusabe bwacu bwo kugira ngo mutwongere ku mushahara ndetse ibindi bintu byose byigweho ariko mwatwongereye umushahara kubera ko amafaranga muduha ni make cyane adashobora kuba yadukemurira ibibazo by'imiryango yacu natwe ubwacu ntabwo ari mu Bubiligi gusa iyi myigaragambyo imaze kuboneka ku migabane myinshi yo mu Burayi ibingibi bateguye kujya gufatira imvumbo cyangwa gufatira ibihano igihugu cy'Uburusiya abazungu hano bari basi neza yuko nibafatira ibihano simusiga igihugu cy'Uburusiya byanze bikunze kizava muri Ukraine kirukanka kikabasha kwisubiraho ariko umugabo witwa Putin bigaragara ko
yari yaramaze gutegurira abaturage be ubuzima bashobora kubamo. Ndashaka kukubwira yenda reka ngo urugero, niba igihugu urimo ikiro cy'isukari uyu munsi ukigura amafaranga yenda yo amafaranga 700 mu Burusiya bo ntabwo kigeze kizamuka cyane, kiri ku mafaranga 400 cyangwa 3.5. Ugurwa n'urugero rumwe ngo hayi, niba washoboraga kuba wajya kugura umuceri cyangwa se ukajya kugura ibindi byo kurya, ariko mu bintu mbega mu bintu byose usanga bigenda bigurwa nk'amafaranga nk'igihumbi, mu Burusiya usanga ari nka 500. Ibi byose babishizeho kugira ngo bagerageze korohereza abaturage ejo cyangwa ejo bundi batazajya mu mihanda bakigumura, ugasanga abazungu bageze ku cyo bifuzaga yuko gishobora kuba, kugira ngo noneho abazungu babe batsinze icy'umutwe. Kugeza ubu ngubu rero ni wakubwira yuko abazungu ariyo gahunda bari bafite, yabatabeshye. Ariko kandi nubwo byagenda gute, ntabwo byigeze bigira ikintu na kimwe, ntabwo byigeze bigira ikintu na kimwe byahinduye ku gihugu cy'Uburusi. Niyo mpamvu bo nta n'ikintu biba bibabwiye uretse gusa imyigaragambyo yabaye mu Burusiya mu minsi ishize, n'abayigiyemo bagakubitwa izakabwana abwo bavugaga yuko bakeneye abasirikare 300,000. Ariko nta bigaragambya yuko ibiciro biri hejuru cyangwa ubuzima bukomeje kubabera bubi, ahubwo biratambuka bikajya mu bindi bihugu by'Uburayi. Niho hava abaturage ukabona barifashe rwose, bagiye mu muhanda batangiye kwigaragambya. Rero nibyo ngibyo muri bimwe bikomeje kugariza cyane cyane ibihugu byo mu Burayi kubera izo mpamvu gusa, ugasanga benshi ariho bahagurukira bagaragaza yuko ibiciro byose byaba iby'ibiribwa ndetse n'iby'amatransporo n'ibindi byose byo bakora mu buzima bakenera mu buzima busanzwe, ugasanga birahanitse cyane, bigatuma aba bazungu bose biyemeza kujya mu mihanda kujya kwigaragambya. Kugeza ubu rero ububiligi nk'abategetsi b'Ububiligi nta kintu baravayo ngo bavuge, nyuma y'uko bangaba bakomeje kwigaragambya bavuga yuko batazava mu mihanda. Abakozi ba leta nabo bakaniye bavuga yuko batazasubira mu kazi ngo uretse leta igize ikintu ishobora gufasha kuri bino bintu bakomeza gukomentingaho, ndetse n'ibyo bavuga bibabangamiye ngo ariko nibamara kubihinduramo bazasubira mu kazi bisanzwe. Ni iyo myigaragambyo rero ndiho ndakubwira yo mu gihugu kiri mu cyo mu Bubiligi, aho ubona ko yamaze no gufata indi ntera. Kugeza ubu ngubu ubireba yenda ari nk'umunyamahanga arahita agira ubwoba akavuga ati ariko ibintu biri kubera muri kino gihugu ko tubona ari agahomamunwa bizarangira ryari? Ngayo nguko, reka twihute cyane dusimbukire mu yandi makuru. Amakuru tuba dufite nayo nka page z'ibitabo turaza kugerageza turebe ukuntu tubazanira n'andi muba mutabashije kumenya, ariko nimureke muduha akanya gato tubanze turuhuke iminota nk'ibiri tugaruke nanone tuhashumike. Uwiteka akomeze aguhezagere.